Nejejwe nuko ngeze hano mu nama nkuru y'imishyikirano. Wabanza ukibwira abari hano ko witwa nawe uturutse? Ehe, nicyo nari ngiye kuvuga rwose. Nabanje kwishima ko nageze hano mbere nkajya nakwivuga. Nitwa Habyarimana Joseph, nkaba mvuka mu ntara ya Burengerazuba, akarere ka Rusizi, umurenge wa Gikundamvura, akagari ka Kizura, umudugudu wa Kamabuye. Nkaba ndi perezida wa koperative Umucyo y'abadeyese, ba basaza bari basigaje guhambwa iyo tutagira imiyoborere myiza. Iyo koperative akaba ari iy'abadeyese, akaba ari iy'abasaza bitwa abadeyese bahabwa inkunga za VUP kubera intege zabo nkeya. Mbere muri leta ya mbere, nyakubahwa perezida wa repubulika, ubu nari nzi ubwenge bw'igitangaza, najyaga mba uwa mbere cyangwa uwa kabiri, ariko wapi, iyo leta y'ironda koko y'ironda karere iranzonga pe. Nambuka hakurya muri Kongo naho hatari hashobotse, wajyagayo burya yo perezida asuzugurwa n'igihugu n'abaturage be barasuzugurwa. Batwitaga ngo ni Petit Kayibanda, ngo yo Petit Kayibanda yakawa, ukayoberwa n'ibyo bakubwiye. Ariko nyakubahwa perezida wa repubulika, ubu umunyarwanda yahawe agaciro aho umuntu wose akandagiye. Ejo bundi igihe mwatugabiraga imodoka, nyakubahwa perezida wa repubulika, burya naje kuguma n'abakongomani gatoya bari baje kureba ibitangaza ujya ukorera abanyarwanda bawe, nibwo bambwiraga ngo wakudupatia Paul Kagame atuongoze omwe myaka mbiri bandugu. Ndi bongo bongo, ndi mutamupataje, ni bongo bongo, tulisha wina tulisha pata presidente wa kukamilika, inye hamuweze pata sayi. Turabashimiye nyakubahwa perezida wa repubulika. Ya modoka rero haje kuza ibimashini bikora umuhanda Igikundamvura, umuhanda hari hameze nabi cyane, nta muhanda wahabaga. Burya iyo umugeni aje nyine baranakubura, hahise haboneka imodoka bita katiripurare. Hari abantu baho rero ntibari bazizi, babonye za katiripurare yateruye igitsinsi cy'igiti. Hari abari bagiye kubagara imyumbati barimo abitwa ba Nzovu, ati reka turebe iriya noneho ko kiriya giti cy'imbere gishobora, ikakibangatana nk'ijugunya akantu k'akaburebure. Nabinyuma impundu ngo Paul Kagame arakaramba arakaramba, dore noneho ibitangaza. Bategereje iriya tariki ya 4 kuko babisabye abadepite, twaranditse, twabaye mu ba mbere kwandika kuko twabonaga nta cyaduhesha aya mahirwe. Ntabwo amahanga rero, abanyarwanda tumaze gukamirika, ni ubwenge bwacu dukoresha, ntabwo tuvumba hanze cyangwa ngo tujye kumva inama zitatwubaka. Ubu turi abademokarate kabisa. Ya modoka nta mahanga rero tugomba kuvumbaho ibitekerezo byo kwiyubakira igihugu. Ni ukuri iyi nzu nayibonye ko perezida wa repubulika, harya hari uwavuze ngo yagiye mu Isirayeli, ngewe ndi kubona narenze mu Isirayeli. Nakandagiye ahantu ngira ngo ni kuri ya nyanja y'ibirahure. Ahubwo abantu bose bahoze bumva radiyo abo nasize Igikundamvura, ni ukuri hano turi banyumve, hari inzu y'igitangaza. Ndabwira abangarambe, abayobozi b'imidugudu, sinabura kuvuga iyi nzu kuko umuntu ayikandagiramo akagira ngo ni mazi agiye gukandagira kandi atari amazi. Iyi miyoborere myiza n'imitako itatse u Rwanda, Imana igomeze ibibakomereze ibakubire karindwi kugira ngo mubone ibyo mugomeza kudusagura, duhagarare bwuma, muturi imbere tubari inyuma, haki ya Mungu tugira amahoro.